Ubundi ubona ibi bintu tuzabishobora, man? Ariko man yanjye, ariko tutazabishobora, akazi dukora ni keza, bro. Aya, man, nta bwiza bwakoreka. Amaye nyine, kamanze nkubwire, urumva nyine, akazi k'ubusambo niko kazi ka mbere nyine kanarenze kuri muri ino minsi. Nyine unarebye, Imana nyine ijya kurema abantu, nyine yarabanje ijya ku baganga, iravuga ati: "Ngewe abaganga ngiye kubarema bajye bavura abandi." Ijya ku barimu: "Ngiye kubarema nyine bajye bigisha abandi." Noneho igeze twebwe ku bisambo, nyine iragenda iritonda, nyine idukoraho koko riraka, iravuga ati: "Mwebwe mugende ku isi, nyine mujye mukosora abantu bararamye." Erega burya ujye wemera nyine, Imana ijya no kuvuga nyine yabwiye Yesu, nyine yatubwiye Yesu ko azaza nk'igisambo. Ntabwo njya mbyemera kwiga. Azaza nk'igisambo, niyo mpamvu ibaze nawe. Ariko kugira ngo Imana yemere nyine, kugira ngo Imana yemere nyine umwana wayo azaze nk'igisambo, nyine ibisambo bijye kukwepfa. Ariko reba nk'ukuntu dukora ubujura nyine, Imana ikabiduhoramo n'umugisha. Reba amabanki yose tumaze kwiba, bari badufata. Tubifitemo n'amahirwe, ariko rero umunsi n'umwe, iminsi y'umujura 40, sha umva, bazatwica. Ariko wowe ni 40, ase wowe urumva ako kazi ubundi wakareka ugakora iki, Imana? Man, twaretse tukigira gusenga, dore ko muri iyi minsi insengero bazifunguye, waretse tukigira gusenga. Amaye nka ndakubwira iki? Ariko reba akazi, ubujura, sogokuru wawe yari umujura, iso, none nawe uri umujura. Nyine sogokuru yawe yabiraze so, na so arabikuraga, nawe uzabiraga umwana wawe, none ngo uzabireka. Ariko ubwo urumva ibyo bintu byashoboka? Ibyo wemera, akazi ntiwakavamo ngo bikunde. Ese kubera iki, man, ko umva wakavamo kandi bikemera? Ariko Amaye, ko bitakundara nyine, kamaze nkubwire, urumva nyine, isiko yari umujura nyine, nese uri kubihakana ko isiko atari umujura? Aya, ariko papa ntabwo ari umujura, mwana. Ese papa yigeze yiba hehe? Ariko ngandebera nk'iyi phone si yanjye, ubu uyifashe nyine, wangiza ngo ubujura urabureka. Numva ko nyine yarigeze mu mufuka, nako mu ntoki. Oya, wajye wemera ko uri umujura nyine, ubihakana, isiko si umujura. Ariko yiba he? Papa ntabwo ari umujura. Akora iki? Papa akora muri banki, ariko. Akora muri banki y'abaturage, ariba. Isiko ni umujura. Ariko se ubu noneho buriya isiko cyangwa ugira ngo isiko ndamuyobewe, uriya musaza w'uruhara rumeze nka rond-point ya Nyarubuye ndamuyobewe? Ariko afite uruhara he papa? Ko wenda ararufite, ariko Asa ruriya rucyaza ugira ngo ndamuyobewe, man? Njyewe buri gihe hari ukuntu tujya duhurira ku kagari, bamufashe bari no kumutimbura. Buri munsi ko mba musanga, ejo bundi hari n'igihe nyine bigeze kudufatana twese twibye, baravuga ngo kugira bandekure ngo nimbanze mucangemo ibiti, nyine mubita giti muri ruriya rutyazo. Ubona ruriya rutyazo rwe ruhoramo iriya mikoro, ukagira ngo iba yazanywe n'iki. Niyo mpamvu ejo bundi yaje arwaye, aze harimo imitsi, mbona ntazi ibyo ari byo. Ubwo nyine none wanga iswa si umujura, yiba kubi kurusha n'abandi utekereza. Burya ibisambo dupfa nabi, niyo mpamvu ngiye kubireka ariko. Kubireka, isiko yavutse yiba, nawe nuko urumva akazi wakavamo. Mu kanya phone yanjye ntiwari uyihitanye? Yego, nari, ariko na Aha, yewe nyine, ahubwo ushatse wajya wemera nyine, akazi ni kariya. Ahubwo reka nkurangire ahantu tujya kwiba. Ibintu ni munange, njyewe reka ahantu tujya kwiba cyangwa uraki Ndangira byo kubireka, mbivuyemo ubwo kwiba, twagiye. Twagiye. Tugende. Tujye kwiba kwa Karori.